iyo ndirimbo iraririmba ijambo Paulo Mutagatifu yavuze ngo Gaudete itero mudiko Gaudete, ni mwishime, nongere mbisubiremo ni mwishime. Tuzazirikanira iryo somo cyane muri kiragihe cya November. Reka twigarukire mu nsanganyamatsiko y'iki kiganiro. Insanganyamatsiko y'iki kiganiro urugendo rw'impinduramitegekere nimero ya 70, nuko ribanje kuzamwa aya makuru yose agezweho ariho tutabura, nayo ari mu mpinduramitegekere. Se murabona Kiliziya nyine y'u Rwanda itangiye kubona abakaridinari, murabona yo nyine atari impinduramitegekere iri kuza. Bura Kiliziya njye uko mbisoma, ngo nshatse nabisoma ukundi, hari uko maze kubibabwira ariko nabisoma ukundi. Kiliziya Gatolika y'i Roma irabona ko u Rwanda rugiye kwinjira mu bihe bishobora no kuba iby'umwijima, irashaka kongerera ingufu gakeya Kiliziya y'u Rwanda kugira ngo irebe uko izabyikuramo. Nimugire ngo baba babikoze batabitekereje, bazi ibihe tugiye kwinjiramo bitoroshye, bongereye ingufu Kiliziya Gatolika y'u Rwanda kugira ngo habe haboneka ijambo risumba iry'abandi, wenda ryatabara abantu, ariko tubitegereze. Ntabwo ndi impumyi, ntabwo nyobewe ibyo ndi kuvuga, ntacyo ndi gusaba karidinari, nta mwanya ndi kumusaba, nta cyubahiro ndi kumusaba. Turebe inyungu z'abanyarwanda bose, turebe inyungu z'abene wacu, turebe inyungu z'abaturage b'abanyarwanda. Ntitugwe mu mutego wo kuvangura nta mpamvu. Umuvandimwe wacu tuzi uko yarezwe, ahawe umwanya, nawukoresha neza good, nawukoresha nabi ibyo biramureba. Twikomereze mu rugendo rw'impinduramitegekere. Pardon. Tumaze iminsi tuganira, turakiganira ku rugendo nyine rw'impinduramitegekere, turakiganira ku nzira zatuma habaho impinduramitegekere, turakibanda ku tuzabigenza gute. Kagame anamwarira yarapfuye, ntibari kubitangaza, abaturage baracyarengana, abaturage baracyamburwa ibyabo, abaturage baracyakubitwa. Ejo bundi habaye akantu ko kuvuga ngo barakosoye ngo ibintu by'ingendo, ariko si cyo kibazo cyonyine gihangayikishije abanyarwanda. Urugendo kuki tudahaguruka? Ikibazo ni kuki tudahaguruka ngo ibibazo tubyikemurire? Kuki tudahaguruka ngo dukore revolution, duhindure ibintu? Kuri iyi tariki nibagiye, hari amakuru nibagiye kuba, ariko si no kwiyibagirwa nyine, ubwo nuko tugarutse muri politiki. Iyi tariki 26 ifite ikintu gisobanura amateka y'u Rwanda. Itariki 26 z'ukwa 10/61 habaye ikintu gikomeye cyane. Icyo kintu cyabaye nuko aribwo habayeho guverinoma ya mbere itari provisoire nyuma ya Kamarampaka yari yabaye mu kwa 9. Nibwo President Gregoire Kayibanda yabaye president ku buryo definitive, ashyiraho guverinoma yagombaga kujyana u Rwanda ku bwigenge. Murumva ko ari itariki ikomeye cyane. 26 z'ukwa 10/61 batangiye guhita bategura itariki ya mbere z'ukwa 7 mu mwaka wakurikiyeho, itariki y'ubwigenge yo guverinoma yagiyeho icyo gihe niyo yagejeje u Rwanda ku bwigenge. Iyo yari impinduramitegekere koko. Kwa tuvuye mu gihe cya cyami, tuvuye muri bya bibazo byose byayibanjirije, twinjiye muri repubulika. Iyo repubulika akaba ariyo tukirimo na n'ubu ngubu. Kagame yavuka ibwami yagira ate, yategeka mu bwiru, ntabwo yabashije gukuraho repubulika, ngo ashyireho agarura ubwami. U Rwanda ni repubulika, iyo ari impinduramitegekere. Noneho ikibazo gusa cy'impinduramitegekere ni ukuvuga ngo repubulika yagiyeho, ariko se yari yaba repubulika koko igendera kuri demokarasi? Ubutegetsi bwa rubanda bukorera rubanda kandi bushyizweho na rubanda. Twari twabigeraho, urwo rugendo rwaratugoye cyane. Repubulika ya mbere yagerageje ikora ibyo ishoboye, repubulika ya kabiri yakoze ibyo ishoboye, ibindi birayinanira. Repubulika ya Kagame niba ari ya gatatu, niba ari kandi sinamenya neza, ntabwo ajya bivuga. Iyo yahise niyo yasubije irudubi, noneho tugarura igitugu cya kabutindi cyo kudukanda, cyo kwica abantu benshi cyane, cyo kurema impunzi nyinshi cyane abandi batigeze barema. Iyo repubulika niyo tureba ubu ngubu, niyo dukandamije ku buryo bugaragara, niyo tuganira nayo, niyo tucira urubanza rubi ndetse kubera ko ibikwiye. Iyo repubulika niyo twifuza ko yahinduka neza. Si repubulika ihinduka, ni abategetsi ba repubulika bayobora repubulika. N'ingoma ya cyami ntiyayoboraga nk'uko mbona bayobora ba Kagame batuyoboye. Ubwo rero urakoze Uwonzi Fidel, urakoze, nakubonye new member, Imana igumugisha. Iyo repubulika rero niyo dukomeje kubungabunga, tuvuga tuti ko bicyanditse mu itegeko nshinga ko repubulika ari ubutegetsi bw'abaturage, bukorera abaturage, bushyirwaho n'abaturage. Ahubwo tukabona badutwaza ikiboko, bakubita, barasa ku manywa y'ihangu, bacuruza ingingo z'umubiri w'abantu, nk'uko twabiganiraho muri iyi minsi ishize, batwambura ibyacu, batwambura amasambu, badusubiza ku buhake, niko navuga. Bizarangira bite? Ahangaha niho twageze turavuga tuti abanyarwanda nimutihagurukira mwenyine, hari inzira rwose idasubirwaho yitwa revolution ya Rwanda, revolution impinduramitegekere.
revolution ya rubanda, revolution twise ndetse ngo ni ya Kizito Mihigo, ishaka kurema igihugu gikunda natari igihugu cy'urwikekwa, atari igihugu kimeze nk'uko kimeze prison nini cyane abanyarwanda bafungiyemo, bamwe bafungiye hagaragara, abandi bafungiye mu kuzimu, abandi bafungiye hatava izuba. Ibintu bari abantu batuzane n'ibintu bitangaje. Repubulika igendera ku bapfumu n'abarozi, abapfumu b'abarozi ni babandi bagira nabi, basaba abategetsi amabwiriza yo kumena amaraso, yo kurya inyama z'abantu, yo kugira gute ngo kugira ngo abaturage babatinye. Ibyo byose ni ibintu bikomeye cyane tugomba guhindura. Abanyarwanda twakomeje kujya tugana akatari ko abazungu kuki ntacyo bakora. Namye mbabwira ngiye ibyo nabonye rwose muri imyaka maze. Abazungu barabibonye kera, ahubwo batangazwa bibaza ko abanyarwanda ikintu ibumba baremyemo. Abantu bihanganira bira bintu bibabaho, ntibahaguruke ngo bivumbure nkuko handi bivumbura, nkuko mu bindi bihugu tuzi ibyo muri Afrika ruguru bivumbuye, nkuko tuzi abakongomani nibura batera hejuru bakavuga bati ntitubyemera. Abanyarwanda bagakomeza bakituramira. Abanyarwanda babaye gute baremye mu kiko kuki badahaguruka aho rero niho nageze ndavuga ndire katwongere tugaruke ku by'ingenzi mbere yo kongera gusubira mu bikorwa bigaragara abantu bagomba kugira. Ni kiye gihato kibuza abanyarwanda guhaguruka rwose? Ni kiye kibazo abanyarwanda bafite kibabuza guhaguruka? Ko baramutse bahagurutse gusa iminsi 8 byaba bihagije, uwahekwaga yaba yigenje. Barabuzwa n'iki ubwo butwari, izo mbaraga zo guhaguruka ngo haranira uburenganzira bwabo? Naje gusubiza amaso inyuma nsange hari igihe nigeze kwandika agatabo icyo gihe kari ku izina ry'uwitwa ngo Zerote Mahoro, kitwa ngo amabanga 77 ya politiki. Aka gatabo benshi ntibakamenye kuko twakandikaga kuri Le Prophète, ari inkuru tugenda twandika buri munsi, noneho abantu bakadukosora, bakaduha critique, tukongera tukayisubiramo, tukabika inyandiko. Bugeze aho ngiye na Padiri Fortunatus tuza kubihinduramo agatabo kitwa ngo amabanga 77 ya politiki y'u Rwanda. Muri aya mabanga 77 rero ari genge nyasubiramo nkavuga ariko si twabyanditse bimeze gute. Icyo gihe nari meze nkuri kubisoma imbere yanjye, y'amaso yanjye ntaho biri kuba. Nyamara hari mu 2012 numvaga bigiye kuba. Icyo gihe nari ntarajya muri politiki, numva abandi bazabikora. None nkabisoma nkabyumva mu mutwe wanjye, nkabyandika, nkareba icyo abandi babivugaho, ariko nasaga n'ubibona byiyandika imbere yanjye, nkayoberwa nkagira ngo bigiye kuba. None dore imyaka 8 irashize. Noneho rero hari ibanga ni irya Kangahera, hari ibanga hano ryantangaje, ni ibanga rya 76 urumva bigiye kurangira, ni ribanzirize rya nyuma. Ryibazaga ibibazo iryo banga, harabura iki ngo opposition yishyire hamwe maze ihirike agatsiko. Umve ibyo twibazaga icyo gihe, inzira ndakuka yo guhirika agatsiko izaba iyihe, kabisobanura. Noneho ko politiki isaba amafaranga menshi cyane, opposition izayakura he? Iryo ryari ibanga rimwe. Noneho akabicyakane twibazaga icyo gihe, ni ikihe gihato gishobora kurusha ibindi kubangamira inzira ya revolution nyarwanda? Ikiro nakigezeho nongera nsubiramo, ntago ari birebire, nanabibasomera rwose uko twabyandikaga icyo gihe, uko twabibonaga muri icyo gihe, biratangaje. Ni ikihe gihato gishobora kurusha ibindi kubangamira inzira ya revolution? Icyo gihato none nakise ukundi. Icyo gihato navuze ngo ni ukutiyemera, ni ukubura ukwemera. Nicyo gihato gikomeje gukinza abanyarwanda, kubura ukwemera. Ndaza kubisobanura. Ariko icyo gihe siko nabivugaga, nubwo byenda kumera kimwe, ariko siko nabivugaga. Icyo gihe nabivugaga ngo iki? Naravuga ngo ngewe iyo ndebye nsanga abanyarwanda biteguye bihagije guhita batangira revolution. Harabura gusa uwakoma akarumbeti ni ya filimi dufite. Harabura cyangwa se imbaruto, harabura uwakoma akarumbeti. Icyo gihe niko twabonaga mu 2012. Harabura uwakoma akarumbeti. Akarengane kari mu gihugu ni kenshi cyane, n'abanyamahanga ubwabo baribaza icyo dutegereje ngo duhirika agatsiko, ubujunwe bw'irenge. Niko byari bimeze koko, n'ubu niko bikimeze. Barabyibaza rwose, harabura iki? Ubujunwe bw'irenge. Sinzi niba yatari amashariko. Gusa nanone mbona hari igihato gikomeye tugomba kwitaho ku buryo bw'umwihariko. Icyo gihato nge nakita, umve, nakita imitekerereze, imyumvire n'imigenzereze ya gihutu. Noneho mu gifaransa bikaba ngo esprit ou mentalité servile. Niko twabyitaga icyo gihe. Ndimo ndebe nabi ngo imitekerereze, imyumvire n'imigenzereze ya gihutu. Twese tuzi ko abo amateka y'u Rwanda yise abahutu ari abahoze ari abagaragu. Burya umugaragu agira uko yumva ibintu, akagira n'uko yitwara bijyanye n'urwego rwe. Muzitonde murebe neza, muzasanga abanyarwanda benshi, mbese nka 98%
ari abahutu mu mitwe yabo kuko bitwaga n'abagaragu b'ibwami, ubwo niho byari biturutse 98% niko twabibona, ari abahutu mu mitwe yabo abahutu, ariko ubwo mwumvise icyo byashakaga kuvuga n'ubundi. Dore bimwe mu byerekana bene uwo muhutu mugaragu, dore bimwe mu bimwerekana. Icyo gihe twarabivugaga, wumve mumbwire niba muri myaka 8 hari cyahindutse. Yumva ko atabaho adafite umunyamaboko umuhatse, icyo ni cyambere. Yumva ko atabaho adafite umunyamaboko umuhatse, guhakirizwa. Hako murabona mu Rwanda ukuntu ibintu biba bimeze, guhera kwa Mutwara Sibo mu nzi 10 na 50, n'ubundi Mutwara Sibo abafite abamuhakwaho, n'ubundi arabahaka ni hahandi. Abantu bakamubera abagaragu, akabarya utwabo, bakamuzanira amagi, bakamuzanira imyaka, bakajya bamuhakirizwaho Mutwara Sibo. Byagera kwa Mudugudu na Mutekano nuko Abanyarwanda bakajya bagahakirizwa, akabambura ibyabo, akagira ate, akabarenganya, bagakomeza bagahakirizwa, ntibamujigure ngo bamubwire bati twari byacu kuki turenganya. Guhakirizwa byashyika mu kagari reka da, byashyika mu murenge we n'umutware n'uwo muri FPR we abakomeye cyane, arica agakiza. Yumva ko atabaho adafite umunyamaboko umuhatse. Cya kabiri, yumva ko ubutegetsi ari umwihariko w'abavukanye imbuto gusa. Yumva ko ubutegetsi ari umwihariko w'abavukanye imbuto gusa. Akumva we bisa naho bitamureba, akumva atari ibye, bakagamerera akakantu barakazi nyine bagasubiyeho. Kumvisha ku muntu ni murumuna wa Yezu rwose, ibintu byabo igihugu cyasubiranye bene cyo. Hari abantu nyine bavukiye gutegeka, abandi bakababera abagaragu, abantu bakabyemera. Bakabyemera kumva nyine ndatari ibyabo, bakumva nta nicyo bakwiye kubaza. Mwabonye mu minsi ishize turabaza tuti Perezida wa Repubulika yagiye, ngo wowe nguramubaza ngo uri iki, ngo ubundi se bagomba kukwisobanuraho, ngo ubundi ese uwo Perezida ni uwande, ni uwahehe, yaje gukora iki? Ntugomba kumwisobanuraho, ngo ntabwo agomba kugusubiza, ngo agomba kugusuzugura. Mwanyumviye? Yabona umutwe wabo ntabwo ubwonko burashira, ariko n'abahutu abahutu babagaragu, ariko ntabwo ari ubwoko ndi kuvuga mu mutwe abantu bakora gutyo. Dore ibimenyetso n'ubyibonaho urabura umuhutu w'umugaragu. Yumva ko ubutegetsi waba witwa umututsi, waba witwa nde, niba wiyumvamo gutya uri umuhutu w'umugaragu. Yumva ko ubutegetsi ari umwihariko w'abavukanye imbuto gusa. Icyo cya kabiri. Cya gatatu, yumva atabangukiwe no kwivumbura ku mutware we niyo yaba adahwema kumwica urubozo. Akumva atabangukiwe no kwivumbura ngo haguruke yumve ko yaharanira uburenganzira bwe. Ibi twabyarika mu 2012. Icya kane, yumva ko uburenganzira bwe abuhabwa biturutse ku neza y'umutegeka. Iyo atabumuhaye yiganiriza kuburwanirira. Dore ishyano nahariri. Uburenganzira bwawe ukumva ko ari uwundi bukesha. Ufite isambu yawe ugomba kwihinga mu icyo ushaka kikagutunga, ariko kuba byose FPR yabiguhaye n'ikivuni niyo yaje gitereka hariya. Kagame adahari ikivu cyakama. Naho ngaho Abanyarwanda babagejeje. Gikurikira, atsimbarara ku tunyungu twe bikomeye, ntashamadukire guharanira inyungu rusange, kuko kenshi ibyagiye byitwa inyungu rusange byari inyungu z'abategetsi bonyine. Aho harimo akantu gasa n'ubwenge ko kuvuga ngo none se ibyitwa inyungu rusange, akange nako ndiye, akange niba wowe ukorera umutware nyine akagukebera cyangwa akakugabira icyo yishakiye, nyine utwawe n'utwo ngutwo, ibindi bari by'abategetsi. Ariko iyo bigeze ahantu mugomba guharanira inyungu rusange, urababura nyine baragorwa, kuko ntibatojwe guharanira inyungu rusange. Ntiwabwira ngo nimuze dushyire hamwe, nimuze dukotize, dufatanye, duharanira inyungu rusange. Aravuga ati niba nifite 100 n'iryanjye gusa, nawe genda nta kundi. Ibi ngibi biratugora no muri iki gihe kubasha kuba twabona ingufu zihagije. Cya kibazo ko politiki isaba amafaranga tuzayakura he? Iyo mugonganye n'iki ngiki nyine ubona abantu badashamadukira kuba bashyira hamwe ngo bagire icyo bageraho. Ntago bibarimo. Kuri we umugabo n'ushoboye gukandamiza abandi akabahaka. Urumva iyo shusho? Kuri we umugabo n'ushoboye gukandamiza abandi akabahaka, utaranganwa politiki ya mpaka abandi, nta gaciro gakomeye abafite mu maso ye. Niho twasubiye. Umugabo n'uryo utwe akagerekaho n'utwa abandi. Niho twasubiye. Niyo modeli baduhaye, nizo ndangagaciro baduhaye. Ibyitwe ndangagaciro zindi turabivugaho mu kanya z'ubupfurani. Reka da, umugabo n'uryo utwe akagerekaho n'utwa abandi, guhaka abandi, ukabakandamiza, ukabumvisha.
icyo gihe twarasozaga twavuga ngo icyo gihato gikwiye kugoragozwa kigakurwa mu nzira, abanyarwanda bakamenya icyo ubwigenge bivuga. Abantu bahatswe imyaka magana ntibashobora guhinduka abantu bigenga mu munsi umwe gusa ngo nuko ingoma ya cyami na gihake isezerewe igakurwa na repubulika. Ibi nyine nibyo repubulika ya mbere byahuye nabyo na repubulika ya kabiri. No, si uko bavuze ko ingoma ya cyami igiye abantu mu mutwe wabo bahita bumva ko babaye abantu bigenga, babona ibyiza bagezeho. Niba wari umugaragu urabona utangiye kwikorera, utangiye gukorera urugo rwawe, umenya uko bimeze, ariko mu mutwe wawe haracyariho modeli z'abatware wari uzi, babandi bahaka abandi. Ubwo rero rugumeze naza guhaka uzabyemera, naza akigira umuhinza uzabyemera, kugera kuri mutwara sibo naza ari ugera ukabyemera nyine, kuko ni ryo shusho ufite. Hagombaga kubaho formation ikomeye kandi ikomeza, hagomba amahugurwa n'imyitozo bihagije. Amateka ya repubulika ya mbere n'iya kabiri y'imbohe z'agatsiko ka Kagame yatweretse ko ubuhake butigeze bucika mu Rwanda. Repubulika ya kane dutegereje igomba guhangana n'icyo kibazo cy'ubuhake bubi, ikazadufasha kubuca burundu bukagenda nk'ifuni iheze. Murumva rero iyo tuvuga ibyo twabivugaga mu 2000 tuvuga kiriya gihato cyo kuba mentalite y'abagaragu, kugira imitekerereze, mindset, kugira imyumvire n'imigenzereze y'abantu bakimeze nk'abagaragu, bakaguha kukemera rwose. Umuntu akaza kugutegeka mu byawe ukemera, akaza kubikwambura ukemera, ukumva ko uburenganzira sinsubira muri biriya tumaze kuvuga bwawe usa n'ubugura, usa naho ari ubuntu babuguhera. Siko abanyarwanda bameze muri iki gihe. Ukanababara kubera kubona akarengane, sibize ko abanyarwanda batabona akarengane, barakabona rwose cyane, barakabona ukababara, ariko ukiburamwo ingufu zo kuba wahaguruka nyine ngo waranire uburenganzira bwawe. Ikibazo naho kiri, nicyo kitugoye. Ntibishatse kuvuga ko revolution izabaho rwose, cyane cyane ko idakeneye ko abanyarwanda miliyoni 12 bose baba bakize. Hakenewe bake bakira mu mutwe wabo, bamara gukira bakayobora abandi, kuko abandi bakurikira. Iyo babonye inyenyeri barayikurikira. Nacyo gituma nyine muri bariya barideri baba ba kiliziya baba bande, iyo baduhaye inyenyeri itaka abantu babura icyo bakurikira. Inyenyeri zigomba kwaka, inyenyeri igomba gucana. Nta shano nko guha abantu inyenyeri itaka. Inyenyeri itaka imbere irakomeza, umwijima urakomeza. Musabe Nyagasana duha inyenyeri zaka, haba mu rwego rwa politiki, haba mu rwego rw'amatorero, tugira inyenyeri zaka ku buryo yitanze akamuri niyo kaba gakeya, abari mu mwijima barakurikira. Ariko iyo batanze inyenyeri itabona, basi biba birangiye, nuko abantu baguma mu mwijima. Icyo ngicyo kikaguma mu mwanya w'inyenyeri, cyagombye kuba ari inyenyeri icanira abantu, kigakutwara uwo mwanya kandi ntigicane. Icyo ni ikibazo gikomeye, ariko iragowe iyo nyenyeri itabona nyine. Ubwo rero icyo gihato nicyo nita uyu munsi ngo ni ukubura ukwemera. Kubura ukwemera bishaka kuvuga iki? Ubundi se ugomba kwemera iki? Abaprotestanti bajya kuvuka basomye Bibiliya mu ibaruwa yandikiwe Abanyagalati umutwe wa 2 umurongo wa 16, bakuramo akajambo kangana n'urwara ngo sola fide. Tuzaba intungane, ntabwo ari ibikorwa byinshi twarunze, ntabwo ari gukurikiza amategeko, ni ukwemera. Ukwemera niko kuzatugira intungane imbere y'Imana. Justification, nta kindi tuzajyana imbere y'Imana, ni ukwemera gusa. Icyo cyatumye baba abaprotestanti. Bakaruvini barabigendeyeho bashinga idini, kandi ijambo bari kuvuga rirakomeye, ntabwo bibeshye. Ukwemera niko shingiro rya byose. Ukwemera. Mu gihe cya Yezu hariho abarwayi benshi bamusangaga, ntibakize. Hakize abameze gute? Abo yabazaga ngo uremera, akavuga ati ndemera. Abemera nibo bonyine bakize, abandi ntibigeze bakira. Ese ubundi bagomba kwemera iki iyo bavuze ngo ndemera? Sola fide ni ukwemera iki? Ibintu bitatu: kwemera Imana ubwayo, kwiyemera wowe, kwiyemera. Abanyarwanda babigize iki? Kwiyemera ni ingenzi cyane, kwiyemera. Hanyuma no kwemera mugenzi wawe, kwemera abandi. Bitatu. Iyo habuzemo na kimwe, kwemera ntabwo kurajegajega ntiko wari kwemera. Kwemera Imana ko ari umugenga w'ibihe n'amateka. Abantu batemera Imana ngo bayisingize, bamenye ko ari umugenga w'ibihe n'amateka, bagashaka kwigira Imana ubwabo, barangiza nabi ubuzima bwabo, cyane cyane ari abayobozi b'igihugu. Barangiza nabi buri gihe. Kwitereka mu mwanya ukumva ari we Mana, ugatangira ugategeka abapfa n'abakira, ukica, ugahemuka, ukagira ute ngo ntawagushyigura. Kwemera Imana, iyo twemeye Imana hari izindi ngufu duhabwa.
nibira Pawulo mutagatifu muhore mwishimye muri Nyagasani mwishimye ndabisubiyemo Imana yanyu irahari kandi irabashyigikira ijuru rirahari ijuru riradufasha Kizito yagira kurya karirimba kashishikariza abantu gukunda arakomeza kubohereza kuri iryo juru ijuru rirahari ijuru rirabatekereza ntabwo turi kuri iyi si gusa ntabwo ubuzima burangira hano ibi ndi kuvuga abatemera iby'Imana abatemera ijuru ibyo birabareba ntibandakarire ngewe ndayemera nta kuri nabigenza ishimwe rya mugirene njya mbabwire se ngo tuyemere kwemera Imana ngubu ntabwo abantu bashaka kumva ukuntu Imana yadukoreye umurimo wananiye abanyarwanda mu gihe tutiyemera twebwe ngo duhaguruke twirwaneho Imana yakoze akazi iducira inzira abayisiraheli bari mu bucakara mu gihugu cya Misiri Imana yagombye kugira ibitangaza 10 yakoreye mu Misiri kugira ngo barekure ariko icyambere nuko yohereje umuntu wayo yohereza ubavukamo witwa Musa kugira ngo barwanirire ishyaka ari umunyapolitiki abarwanirire ishyaka mu izina ry'Imana abarwanirire ishyaka arabasengera arabashishikaza atongana nabo ababwira ko bagomba gukanguka bagahaguruka bagaharanira uburenganzira bwabo bagasubira mu gihugu cyabo bakareka gukomeza kuba bacakara aho ngaho nubwo ngo bari bicaye imbere y'inyama zitogota ariko n'inkoni yararishaga Musa arabigisha kandi yavukaga ibwami nyamara aho ngaho bari bamutoraguye kuko bari bamujugunye arererwa ibwami arabigisha ahangana n'ubutegetsi kugeza igihe Farawo yemeye kubarekura Imana irabaherekeza ahantu hose ariko igitangaza ni hariya ivuga ngo yabaciriye inzira mu nyanja ngo bambuke aho niho tugomba kumenya Imana yaciye inzira ariko ntiyabasunitse ngo nibinjiremo nibo biyemeje kwinjiramo mw'iyo nyanja ariko namwe mutekereze baciyemo ikivu kabiri amazi amwe ngo agahagarara hariya ndagahagarara ko abanyarwanda ngo nimwinjiremo mu mwambuye bakwemera ntabwo bakwemera bagataha aya mazi araza kutumanukira ukwemera kw'abayisiraheli niko kwatumye binjira muri iyo nyanja Imana yabaciriye inzara nabo babibonamo ikimenyetso ko Imana yabaciriye inzira barinjira barambuka nyine baragenda ababakurikiye ingabo zabakurikiyemo zarohamyemo ayo n'amateka y'abayahudi niko bayatwigije niba ariko byagenze neza gutyo simbizi niba ariko uko byagenze ariko barabitwemeza cyane ubwo babivuga ubwo niko babyemera natwe nta mpamvu yo kubihinyura Imana yabaciriye inzira ariko nibo bayikoraga yabaciriye inzira ariko urugendo nirwo barukoze urugendo rw'impinduramitegekere natwe Imana iraducira inzira ikageraho ikuraho umukuru w'igihugu wari waravuze ko nta cyamukuraho ikamudukurira turabivuga abantu bamwe bagashidikanya abandi bakareremvura amaso abandi bakagira guta abandi bakigiza nkana anamwarira yaragiye nta rusasu ruvuze ntarwo yaragiye ntazagaruka aho ari ntimuhambaze muzabaze Jeannette niba ari muri firigo ahantu muzabibaze Jeannette n'uriya mugabo bavuze witwa Nteziryayo perezida wa Cour supreme niwe ushinzwe kubitangaza singewe icyo akora icyo nababwiye narakibabwiye ntabwo azagaruka nta muzongera kubona mu kibuga cya politiki Imana yamwegijeyo yamudukuriye mu nzira amaze kwica Kizito Mihigo yagize nabi pe muzavuga ko ntabibatangarije ku itariki ya 17 z'ukwa kabiri se muzarebe ku byumweru byakurikiyeho ahantu nabonye ubutumwa bukomeye cyane buvuga ngo Imana itanze undi mwami mu Rwanda ariko murabyibuka ntabwo mujya mwibuka ibiganiro twatanze Imana itanze undi mwami mu Rwanda muzarebe ku cyumweru cya kangahe nyuma y'urupfu rwa Kizito twabitangaje ku mugaragaro hari ku cyumweru Imana itanze undi mwami mu Rwanda ngibyo guca inzira iduciriye inzira ku buryo gihe twarabivuze turabivuga natwe tudasobanukiwe neza aho bigeze nuko bimeze no ko umuntu yabivuga ariko twagiye duhabwa amagambo duhabwa ubutumwa duhabwa amakuru byose tubibashyirira imbere Imana yabakoreye igitangaza nko kubakingurira inyanja ngo ngaho nimwinjire niho tugeze abanyarwanda Imana yadukingura inyanja murabuzwa n'iki guhaguruka ngo twinjire muri iyo nyanja twambuke tujye aho tugomba kujya mu gihugu kizima impunzi zitahuke abanyarwanda bave mu bucakara barimo mu Rwanda Imana yadukinguriye inzira niyo mpamvu kwemera Imana ari ikintu gikomeye cyane utemera Imana ntazava mu buhungiro azagwayo utemera Imana ntazanyura iriya nzira yo gusubira mu Rwanda azagwamo u Rwanda mvuga n'u Rwanda rushye nuri mu Rwanda n'abari mu Rwanda indani bagomba gukora urugendo rwo kuva aho babashyize aho babatabitse aho ubucakara babashyizemo ubwoba babashyizemo bakubura amaso bakavuga bati twabonye igihugu kizima twabonye igihugu gishya ubu ntabwo tuzongera kugenza nkuko twagenzaga mu bucakara turabohotse Imana iratubohoye Imana y'u Rwanda yewe ntabwo isanzwe abamugana kuducira inzira neza siniwe mvuga iby'amabonekerwa siniwe mvuga kibeho siniwe mvuga iki kuducira inzira
aho turi kugorerwa rero ni mu kwiyemera. Umuntu watwigishije ko kwiyemera ari icyaha yaraduhemukiye. Ugomba wese nutiyemera uziyemerwa nande? Nutiyemera uvuge uti hari ibyo nshoboye, wumve ko ari ibyo ushoboye, ariko nabyo atari kwirarira. Ntabwo kwiyemera ari kwirarira. Kwirarira no kuvuga ngo ibintu ndabishoboye kandi ntabyo ushoboye, ariko kwiyemera no kuvuga ngo mfite agaciro, nanjye mfite agaciro, hari ibyo nashobora, hari ibyo nashobora mu rugo rwanjye, hari ibyo nashoborera abandi, hari ibyo nabagezaho. Nzi kuvuga igifaransa nakivuga, nzi gukora analize nayikora namwe nkababwira, nzi gukubaka nabubakira. Ujya hagaragara abantu ntibagusuzugure ngo baguhindure imbwa burundu burundu y'umurizo, nawe ubyemerera umuntu w'umugabo. Kwiyemera rero nicyo turi kubura. Ahantu nahiruka nkashobora, hari icyo nakwigomwa nanjye nkakigeraho. Kwiyemera birumvikana ko ubutegetsi bwa FPR bwakoze ibishoboka byose kugira ngo bukuremo abantu kwemera, bubavomemo neza neza icyizere bashobora kwigirira, bubavome bubeze neza, basigarira aho ngaho. Ndibuka ibiganiro bajyaga badukorera kera ngo ngo za ngufu ngo zabirukankije, ngo ntaho zagiye, ubwo tugeze nko mu mwaka wa 2000, ngo ntaho zagiye, ngo ahubwo zariyongereye kugira ngo mukomeze mubundabunde. Ubwo hari nk'uwari wajije akabaza atari ko bizarangira gute koko ibi ngibi ntabwo byahinduka, ngo ingufu ngo zabirukankanye, ngo zikabafatana ubutegetsi, ngo ntaho zagiye ahubwo zikubye kangahe, abantu bakongera bakabundarara. Nuko ni kugira ngo bakuremo kwemera no kwiyemera. Muhore muri ibigwari, muhore muri abantu batiyizera, muhore muri abantu bafite ipfunwe. Ubutegetsi bugakora icyo buhonda buri munsi kugira ngo abaturage bahorane ipfunwe. Birumvikana ibyo tubona ubu nyine ni umurimo wakozwe. Iyo utakiyemera wowe nta gaciro ufite, nta nakuha abandi, nta n'agaciro uha abandi. Ntabwo ndashaka kuvuga ngo ngwino dufatanye ubugeni kandi nawe wumva ntacyo ushoboye. Iyo wumva ntacyo ushoboye nyine n'abandi bavuga tubara nabo ntacyo bashoboye, bura twese turi kimwe. Nuko niyo mpamvu abantu bamara imyaka 20 n'ingahe badashobora kwirwanaho. Icyo FPR ya Kagame yakoreye abanyarwanda nyine ni ukubakuramo icyo cyizere bari bifitiye, kabasuzugura, kabatesha agaciro, ikabaragirisha iterabwoba kugira ngo batongera kwigirira icyizere na busa. Hari ukwica umuntu, icyo ni kimwe. Ukagenda ukica umwana cyangwa ukica umubyeyi, ukamurambika imbere y'urugo, ukabuza abana kumushyingura kugira ngo abashangukire imbere. Umubyeyi abashangukira imbere, byo hari aho babikoze. Umwana yasohoka agasohokera ku murambo wa se cyangwa wa nyina cyangwa wa nyirakuru cyangwa wa sekuru adashobora kuwushyingura. Ibyo se ntimubizi, ntibyabaye za Ruhengeri n'ahandi henshi mu Rwanda. Ukawureba umurambo w'umubyeyi ugashanguka, wowe wazongera kuba umuntu se? Abanyarwanda bararwaye kabisa, bararwaye cyane. Nubwo ndi kubabwira gutyo ngo ntibiyizera nyine, ngo ariko byarakozwe. Abantu babikoze bazi ubwenge, bazi icyo bari gukora kugira ngo bamaremo icyizere neza, bamaremo umuntu ubundi bayobore nk'amatungo. Abanyarwanda icyo bakagama batabakoreye niki? Kubamaramo icyizere cyabo bifitiye nicyo gikomeye kuruta ibindi byose. Ko umuntu yuri mu gihugu wumva uri umunyamahanga, wumva igihugu atari icyawe, wumva ntacyo ufiteho uburenganzira, wumva n'ibyitwa ibyawe ari ibyabo, mbufini nta bindi. Bageze no ku gasambu kawe, mugani inshuti yanjye barafinda ati gakondo undayisorera acuruza, wowe urayisoresha urinde. Ni business se turimo, ugeze naho bambura n'agasambu barereragaho. Ntagara akabo nakare, nyamara hakagira abandi bagira titre de propriété, bo bagenda bagura udusambu tw'abandi. Bamwe ngo barakodesheje, abandi amasambu nayabo bwite, bafite titre de propriété. Igihugu cyose bazakigura, abanyarwanda bajye gusanga basange nta numwe ari icy'abandi, igihugu batuye mu gihugu cy'abandi, bakodesha. Niba ryari itegeko, ryari kubitegeko kuri bose, ntihagire n'umwe ugira ubutaka mu Rwanda. Nyine ubutaka bukaba ari ubwa leta koko bikavugwa, ariko kuki bamwe babambura ibyabo, abandi bakagira noneho uburenganzira ku butaka bwabo de façon définitive? Ni ukuvuga ngo bo bafite ubutaka, bafite titre de propriété, abandi bafite cya cyangombwa cyitwa gukodesha. Nuko nyine hari umuturage wajya guseka, bamubwira nk'ibyo atahaha mubareke. Mu Rwanda kuva nabera dore ndashaje, sindabona ubutegetsi burenze imyaka 30. Tubareke bazagenda badusige hano niba turokotse batatumaze. Nibyo nozurabona nyine uriya anamwarira unose atwaye bingana iki, azashyingurwa sahangana ku birometero kare bingahe? Ntabwo ari akobo ka metero 2, bashaka bazamuhe 20, niba bashaka bazamuhe 50 cyangwa bamujyane muri parike y'Ibirunga yahakundaga yose bayimwihere ayishyingurwemo turebe. Azatwara iki? Ubambise ntakurura. Ubambise ntakurura.
kwiyemera ko kantu rwose ka confidence, nyamara mu magambo ngo self confidence, gusa ikibazo mu Rwanda hari bamwe bagomba kugira confidence abandi ntibayigiremo na gusa bakabibigwara biraho wazamura ijwi. Ntabwo nzibagirwa sene yo kubona abantu kera twabonaga ministre tukumva afite icyubahiro, hera no kuri burugumestre, hera no kuri conseiller na conseiller ukabona ari umuntu ufite icyubahiro, ari umuntu ufite ishema ryo kuba umuyobozi. Burugumestre reka sinakubwira, prefet we yari igitangaza, ministre ibyo urubyiruko twese twiga muri secondaire avuga ati buriya na za ministre koko bigakunda, ubona ari umuntu w'intangarugero nyine wazanye. Generali, abagenerali icyo gihe twagiraga umwe gusa, generali major hari, ukabona ari abantu wakwifuza kuba. Abo bose bahinduke mu gihugu, bahinduke abantu bajunjamye badashobora gutera agatoki hejuru ngo bavuge icyo batekereza ngo bagire gute, kubera umuntu umwe gusa, umwe abagize ibigwari bose. Niba abo bakuru nta kizere bifitemo, ari abantu bahora bakebaguza ngo buracya ntibucya, ministre atazi ibikorwa mu gihugu, deputy atazi ibikorwa mu gihugu, general atazi ibikorwa mu gihugu, igihugu ukakigira gutyo imyaka 25 generation yose karangira. Ibibazo bikomeye kutiyizera naho bituruka, no kutabasha gukora revolution ngo abantu bahaguruke bahanga ibintu, barabyanga se babikuye babyigiye kuri ndese. Ni ministre se nibura uvuga akavuga icyo atekereza, akaba umutaripfana koko akaba kagomika guruka mu kirere abantu bakareba. Reka dufite ikibazo gikomeye, revolution yacu iratinze ariko yagombye kwihuta, igihe kirageze. FPR koze ngo bibamaremo icyizere, cyakora byarayigoye ibyo icyizere bafitiye Imana, ukwemera Imana bafitiye Imana, gusuzugura indangagaciro z'ubupfura, iz'ukuri z'ubudahemuka, zazindi yobokamana ritugiramo. Kubana n'abayobozi uzi neza ko batemera Imana ndetse bagendera ku bapfumu, bazana ibigirwamana ngo nimufukame musenge, ni ishyano mu gihugu. Ni ibintu bikomeye cyane. Nereka ndiba mu gihugu cyacu cy'abavandimwe bahari i Burundi, ukuntu president apfukama agasenga, ndetse akaba na pasiteri w'itorero agasenga Imana, akajya mu misa bakagira gute, ukabona Imana baributsa abaturage ko bagomba gusenga Imana. Nyuma ibyo ukwemera ni ibindi, ariko ukabona abakuru b'igihugu, umukuru w'igihugu se n'uwamusimbuye, ukabona baributsa abantu ko bagomba gushishikara bagasenga Imana. Hari abantu babininyegaga ariko baribeshya. Iyo umuntu ari kwibutsa abandi gusenga Imana, ngo burase ngo n'iki uko nawe akora ibyaha aramaze, niba bikora nyine azabibazwa. Ariko umuntu wibutsa abandi gusenga Imana abagize neza, abakoze umurimo mwiza, aho kubazana ibigirwamana ngo babipfukame imbere, cyangwa gutuka Imana ngo uzazirasa, ngo uzarasa Imana, ngo uzagira gute. Uri umukuru w'igihugu, abandi bafatiraho urugero. Wibuke ishusho uba uri guha abana bato bakureba, wowe nk'umuntu w'intangarugero, bakabona ikinyamaswa, uri kubigisha kuba ikinyamaswa nyine. Iyo abantu batifitiye icyizere, iyo abantu badafitiye icyizere Imana, nta nubwo bagira icyizere bagenzi babo. Nuze mugenzi wanjye mbana wese mushaka wiki, ibyo ejo ni by'amasomo yose yasomwe ku isi hose yavugaga gukunda Imana no gukunda mugenzi wawe birafatanye. Imana ntiwabeshya ngo urayikunda udakunda mugenzi wawe, ariko nabwo kugira ngo ubone imbaraga zo gukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, ugomba kugira aho ubivoma. Kubivoma rero ni mwiyobokamana. Nta yobokamana gukundana kw'abantu biragorana cyane, mushobora kwibarira kubera inyungu, mukarwana, mukicana, mukagira mute, ariko gukunda mugenzi wanjye mbivoma mu gukunda Imana. Abantu badakunda Imana ntibashobora gukundana. Wenda babana ku buryo bw'amategeko, bagakora cohabitation, ukaba iruhande rw'undi utamukunze, ariko gusa kubera ko hari amategeko akubuza kumuhohotera, ariko ibyo nyine nabyo bigira ingaruka nyine. Iyo hagize ikintu kibateranya gato murasumirana. Gukunda Imana nibyo bituma dukunda bagenzi bacu. Iyobokamana ryagombye kudufasha. Ubwo turi kubona abakaridinari, yenda byagombye kutubera nyine impamvu yo kuvuga ko iyobokamana rifite agaciro mu gihugu cyacu, tukariha agaciro kurushaho. Icyo FPR yatubitsemo niki, icyo yabitse mu Banyarwanda muri bira byose imaze kugutesha kwizera Imana, kwiyemera wowe ku giti cyawe no kwemera bagenzi bawe, ikubikamo ubwoba, nta kindi. Buriya rero nicyo ndi busozerezeho, igihato nyagihato kitubujije gukora revolution n'ubwoba. Ubwoba kubera iki? Kubera danger. Umuntu uzagira ubwoba kubera ko ashaka kugira ubwoba gusa, nuko aba yabonye danger. Danger ni iyihe? Nuko ushobora kugirirwa nabi. Iyo abantu bakoze ishyaka rya politiki cyangwa muvuma ya politiki, abandi bayireba bagahinda imishyitsi, danger nyine bihari. Nibyo Kizito yitegereje, ntiyazi ko avuze ibintu uko biri, ngo iyo arebye FPR na Kagame wayo, mouvement politique extrémiste et dangereux. Iryo jambo dangereux yakundaga kurivuga ibintu byabaga bikomeye. Dangereux, ayant pour vision d'être un parti unique.
ugakora muvuma izabaho yonyine gusa idashobora gusangira n'abandi ubutegetsi, idashobora gusa igomba kwikubira ibintu byose, dangereux extremiste, ivangura kandi ikaba ari danger irica. FPR irica, FPR yarishe nta banga ribirimo, yica nabi kandi yica abantu nabi. Icyo nicyo gituma abantu nyine bihishahisha. Yo hari ubwoba, yo ugize ubwoba, icyumviro cy'ubwoba ariko kibuzamo urihishahisha. Abanyarwanda baho bihishahisha akihisha munsi y'igiti cy'ikawa, akihisha inyuma akihisha mu mukenke, akihisha mu ruhira, akihisha hehe akabura apfunda imitwe. Abanyarwanda babaho ubuzima bwo kwihishahisha ahantu hose. Mu mahanga umuntu arakubwira ati pade dore igitekerezo, nyabone ntuvuge izina ryanjye ukabyara wowe ukabyara. Iyo ni imvugo numva inshuro 200 ku munsi. Nyabone ntuvuge izina ryanjye, nyabone. Abanyarwanda bo bihishahisha gusa. None se ko ibintu uri kumbwira ari byo, kubera iki ngo wowe ubivuge dango wewe se kuri ikihebe? Kwihishahisha gusa. Ntabwo ndi kubanyega, ntabwo ndi kubaseka, ndi kuvuga ibyo mbona. Ntabwo abantu babaho bihishahisha gusa. Ari kwihishahisha ari mu Bubiligi, ari mu Bufaransa. None se uwo mu Rwanda we azabaho ati koko? Niba wihishahisha uri mu Bubiligi, kwihishahisha gusa, tubaho twihishahisha. Mu by'ukuri ukwihisha nta n'igihari, mu by'ukuri ukihisha nta n'igihari na busa. Urihisha umuntu udahari, urihisha Kagame. Turatelefona kuri WhatsApp umuntu ari mu Bufaransa, nanjye ndi mu Bufaransa. Ubuse ngo Kagame abimenye se abibwirwa n'iki? Iki cyo sinzi ukuntu nabigenza rwose. Nabigenza ngo mbabwire ngo umuntu nyine ufite ubwo bakeneye guhumurizwa. Sinzi ukuntu nabigenza ngo mbahumurize rwose. Sinzi ukuntu nabigenza ngo mbahumurize. Ubuze nge nabaye iki? Ahubwo sinshatse kuba nk'aba wundi baramubwiye ngo kwica inyamanza kirazira. Ukwica inyamanza kirazira nuko ngo ahita basubiza ngo ngewe na nyakwigendera se ko twayishe twabaye iki? Ngewe na nyakwigendera. Ubu nanjye nababwira ngo ndi kubahumuriza, kandi ngewe nyine na nyakwigendera nyine ntacyo twabaye wa mugane. Gusa abandi bari Rusesabagina rihe bimeze bite? Ntabwo mbivugiye kongera kubatera ubwoba, ariko ntabwo tuzibohora tudatinyutse. Buriya bwoba nirwo rupfu rwacu. Umwanzi w'Abanyarwanda nge mbona ari ubwoba kurusha Paul Kagame. Ubwoba ubwoba busenya ingo, ubwoba busenya amashyaka ya politiki, ubwoba busenya imiryango ya societe civile, ubwoba nibwo busenya Abanyarwanda, nibwo busenya opposition bukayirangiza. Ubu uri kumwe n'abantu wavuga ngo dutere intambwe tugana kwibohoza, reka wasubira inyuma ugasanga bataye 50 bigendera ukabwe bacengereye. Ubwoba kenshi ukanareba ugasanga ubwo bwoba nyine mu by'ukuri Kagame na FPR ye n'agatsiko gato cyane, agatsiko gato. Niyo mpamvu tukita agatsiko. Nta zindi mbaraga bafite na busa. Biriya bifaru n'imbunda n'abana bacu babyikorera, ntabwo ari bo. N'agatsiko gato yakatuyobuje ubwoba gusa. Ingufu kifitiye ni ubwoba bwacu. Abanyarwanda bahagurutse gato bakabarega n'ijosi. Icyumweru kimwe kara gatsiko ntimwamenya niyo karengeye. Ubwoba bwacu nicyo kibazo kiturimo, nicyo gihato cyonyine kitubujije ijuru. Nicyo gihato cyonyine kitubujije kuba hari ikintu twageraho, nta kindi ntimugire ngo ni ibindi by'igitangaza. Ubu bwoba sinzi ukuntu bwarangiye. Gusa niba uri umunyabwoba ujye unabureba. Akanyamaswa kirutsoka kiruka kageraho nibura kagahagarara kati stop, ariko niki kiri kunyirukaho. Hari n'igihe gasanga ntacyo, kamera nk'aya yindi yahungaga umurizo wayo. Abanyarwanda niko babaye. Uri ingisi yirutse iriruka iri kubona ikintu kiri inyuma, ikajya ibona igicucu, ikintu kiri kunyiruka, iriruka irenga ibihugu. Abanyarwanda banza barageze barenze hehe, bageze muri Australia, bajya nepfo ya Australia aho isi irangirira. Iyo giterwa inkingi niko najyaga numva data avuga, wagiye iyo giterwa inkingi sinzi ari hehe. Birukanka ngo yahungaga iki? Umurizo wayo. Yaje gukebuka igiye umutima ugiye kuyivamo irebye isanga ni umurizo wayo wazo uyikanga. Baca umugani ngo ihunga umurizo wayo igwa ruhabo. Abanyarwanda bagiye kugwa ruhabo kubera guhunga umurizo wabo. Abanyarwanda bagiye kugwa ruhabo. Biruka. Nyamara igihe cyari kigeze ngo duha. Imana yaduciriye icyanzu, ifungura inyanja, twe turakiruka duhunga naho ngaho Imana yaduciriye icyanzu. Tugomba kujya mu vumbi, igomba guhinduka ubu ngubu. Twese duhindukire turebe u Rwanda tugomba kurusubiramo. Kandi bidatinze, umwaka utagomba gushira twarasubiye mu Rwanda. U Rwanda tugomba kurusubiramo guharanira uburenganzira bwacu. Hari impamvu mutagomba kugira ubwoba. Imana icyaduteraga ubwoba yarangije kugikuraho. Ariko Imana nibiguhaye amata mu kirahuri nk'aya ngaya, reka banze nisomereho mbihorere. Imana nibiguhaye amata ukanga kuyanywa, none se irabigenza turayakunywera se? Imana yaraducunguye, Imana yatubohoye, byararangiye. Dore maze amezi angahe mbibabwira.
ariko tugomba kwegerana tugashyigikirana tukiyemera. Yezu yavugaga ngo uremera, yavugaga ngo uranyemera ko nagukiza. Iyo umuntu avuga ati ndabyemera ko wangiza kuri umwana w'Imana, ubwo yabaga nakize birangiye. Tugomba kwemera Imana, tukiyemera, tukemerana hagati yacu, kandi hagati yacu tukemera n'abarideri bacu. Ntabwo muzakira mudafite abarideri mwemera. Ntabwo ndi kubabwira ngo munyemere nimushaka murorere. Mugomba kwemera abarideri banyu, mukabashyigikira, mukabatera inkunga, mukabaha ububasha badafite, mukabambika niba bambaye ubusa. Ndavuga kubambika kugira ngo bumve ko bafite ububasha, bafite abo bavugira, bagende bafate inzira bagende. Babe za nyenyeri zicana, nta byabo nko kuba inyenyeri icana none abantu bagahitamo kwigumira mu mwijima. Inyenyeri zizacana, twebwe twihisha urumuri kubera gutinya. Twihisha urumuri. Yewe uyu mugoroba ndabaganirije reka nongere mbibutse ko twatangiye tuvuga amakuru menshi. Kagame ari mwarira ntibihinduka, nta cyabihinduye ntawe twabonye. Ari umuntu nangiye gushimira kuri radiyo Inyenyeri, muramuzi, Marara. Muribuka ibintu yajyaga avuga kera ngo turi kuvuga ngo za rubbish, ariko muri iyi minsi numvise afite ibitekerezo byiza. Avuga ati mwitonde. Marara numvise avuga amagambo meza cyane muri iyi minsi. Ati perezida ni perezida, najya hagaragara ayobora, ariko abandi niba hari nagaragara. None arihisha iki? Marara muzumve ibyo ari kuvuga muri iyi minsi, sinzi niba atazabisubiraho, ariko muri iyi minsi aravuga ibitekerezo. Ndashimye ukuntu ari kubaza none ibibazo nyabibazo. Mureke kutubeshya, mureke kutuzinzika. Niba Kagame ari nagaragara, uza azihisha kugeza ryari? Niba ari perezida nabe perezida, niba atari perezida ni yegure ashyireho undi umusimbura bigaragare. Ubwo noneho batubwiye ngo yabonanye na wa wundi uyobora kuri Supreme, twizere ko bavuganye ngo genda utangaze ko ndahari, noneho bashyireho undi. Twizere ko Kagame yabimubwiye, nuko bimubwira. Marara, abantu ni mukanguke, tureke kuguma mu bihuha baducurika batwereka amafoto bagira gute. Imana yadukinguriye inzira, tugomba kuyinyuramo. Twemere, twiyemere ko dushobora kubigeraho, twabigeraho rwose turamutse tubyiyemeje. Nta nubwo bisaba abantu benshi cyane, nihagire bakeya bareka ubwoba, baze tugende, dore twebwe turahari. Ariko baze kugenda no kuvuga ngo twicare tubyoruganize, tubipange neza, maze murebe ko ibintu bidahinduka mu Rwanda mu gihe gito nk'icyo guhumbya ijisho. Imana yaduciriye inzira mu nyanja, ahasigaye ariko ntizadukorera urugendo, nitwe tugomba kurwinjiramo. Reka mbashimire rero banyarwandakazi mwanteze amatwi muri uyu mugoroba. Urugendo rw'impinduramitegekere rurabangamirwa n'ikintu cy'ubwoba. Ubwoba rimwe na rimwe budafite ishingiro, ubwoba rimwe na rimwe twakomeje guterwa kandi bwumvikana. Ariko igihe kirageze natwe ngo twinyagambure. Aho uryamye uri umugabo urare wibaza, ariko usindi ikinyabwoba. Ubundi se ubwoba mfite bushingiye kuki? Ndabizi ko abategarugori ubu ngubu aribo basigaye baza saa 12 bakiyumvira niburi tuba turi kuganira. Abagabo sinzi iyo baba bari, ariko nabo barabyumva ndabizi. Ariko abadamu ndabashimira cyane, kandi naho mpamvu nkomeza kubabwira ko iyi revolution izakorwa n'abategarugori. Abagabo ntibakomeza kubagumisha mu rugo. Niba muri kubyumva ibi turi kuvuga, abategarugori nimwe muzakora iyi revolution neza. Umunsi mwahagurutse mu Rwanda muti twanza akarengane, bizaba binarangiye. Ubundi turi gutinya abaringa. Hari igihe ntari kanga abantu kuri village kabakanga igasaza ikanapfa, bakazabigirwa nuko atangiye kubora gusa. Yarapfuye, iwacu yapfuye kera. Intare yarapfuye, nta gisigaye. Intare yarapfuye, muratinya umurambo w'intare mwebwe. Umurambo w'intare none ubagejeje muri Kongo, muyobowe n'umurambo amezi 7, nimureba nabuza abayora n'imyaka 7. Intare yanyu yarapfuye, sinjye wayishe, mushinje ibindi, ariko yarapfuye. Ndi kubabwira amakuru. Muhaguruke twisuganya. Bari mu gihugu munyumva, mwanga gasuzuguro, mwange gukomeza kurengana mureba. Abari hanze mutangire mwitegura gutaha, ariko tunisuganye, tunishyira hamwe, tunashyigikirana, tunaterana inkunga, dukore diplomasi yihuse cyane. Subiri wacu. Igihugu cyacu cyitwa Rwanda, niho tugomba gusubira. Kugira bwene gihugu bwe mu Faransa na hehe ni byiza, tugomba kubugira. Iyo tubishoboye tugize amahirwe kubigeraho, ariko igihugu cyacu ni Rwanda, tugomba kujya kugiharanira. Imana yaduciriye inzira, nubwo butumwa nababwiraga uyu munsi, mutsinde ubwoba. Ikimbwira umuntu wemera Imana nta bwoba bagifite bw'urupfu. Umuntu wemera Imana nicyo kimenyetso ndakibahaye nk'umuhanuzi. Umuntu wemera Imana, wemera ubugingo bw'iteka, nta bwoba agira bw'urupfu. Niyo warutinyaho gatoya ukabira icyuya cy'amaraso, na Yesu yabizize icyuya cy'amaraso, ariko umutima wawe uri mu mahoro ni hahandi, kandi ibyishimo ntibikuvamo. Muhore mwishimye, ndongere bisubiremo, muhore mwishimye. Nibyo ikakadimbo kavugaga, tuzakazirikanaho muri kiriya gihe. Ngaho rero ndabasezeye, murara haryana abanyarwandakazi, ariko sinasomye inshuti zanjye ibyo zanyandikiye, nshaka gutinda cyane birenze urugero.
Kagame Paul Méchant hate padiri dying padiri oya ntabwo mpfa kubera ko wabyanditse wowe niba ari iterabwoba uzanye aho ngaho reka ntukijyanye n'ibihe wowe Kagame Paul Méchant wowe urutera ubwoba naruka ukabona byafata ntabwo bifata no mu gihugu baratinye batuza kwinjira mu gihugu ntabwo duterwa ubwoba gutyo by'iterabwoba byararangiye ubu ngubu Mwinda atitonze yaba mwinda akawa mwindwa wari umuhigi niba atitwaye neza ngo asubire mu mwanya we nareke guhiga abandi kugira ngo batamuhiga nawe naho by'u Rwanda ubwo umuhigi atangiye kuba umuhigwa ni mu bireba nabi bishobora kugenda nabi kandi byagombye kugenda neza nuko rero reka mbashimire ntacyo ndi bubasubize abanyandikira mukomeze munyandikire abifuza ko ari cyo twazaganiraho mu kiganiro cyejo ku mugoroba kirahari n'ubundi urugendo rw'impinduramitegekere ntiruzavaho ngaho muraraharyana musabire Karidinali Imana imuhe ubutwari avugira abakene natabavugira azabibazwa azabyishyura ntabatera ubwoba ntabwo aje kuzura Kagame nta bubasha bifitiye ubundi nakora umurimo we arawuhamagariwe ntabwo muri bumwambura Karidinali nabukore neza Kiliziya y'u Rwanda ihungukire igira ijambo rirenzeho mu byerekeye kurengera abakene niba atari ibyo ngibyo Karidinali bwaba bwitwarire ntacyo bwaba bumaze niba atari byo kurengera abakene n'abanyantege nke no kuzana amahoro n'ubutabera mu Rwanda iryo jambo turikeneye kuri Karidinali mushya turaritegereje ariko si ijambo gusa n'ibikorwa ni gahunda nzima yo kuzana amahoro mu gihugu cyacu n'ubutabera burenzeho niba atari ibyo Karidinali bwijyanira Roma ntacyo bitumariye ngaho rero bavandimwe mu raraharyana ndabishimiye bya byishimo natangiye niyumvamo bishojwe n'amagambo wenda akomeye cyane yo kwibutsa iby'ubwo ariko ndukumva yandirimba ikindi mu mutwe n'ubundi yo kuvuga ngo muhore mwishimye nongere mbisubiremo muhore mwishimye dufite impamvu yo kwishima Nyagasani yaduciriye inzira nitunanirwa kuyinyuramo ni ikibazo cyacu si cya Nyagasani ariko Nyagasani akunda u Rwanda akunda akarere kacu yaduciriye inzira mu nyanja muhaguruke tugende murakoze muraraharyana Imana mwese bampera umugisha ugere ku mutima wa buri wese no mu ngo zacu amen muraraharyana Abdara komera Loperike yabaye member ubushize komera Loperike naragushimiye ko wabaye member wa Isi n'Ijuru TV ku kiganiro giherutse na Kalisa arahari na Kizimana mwabyitabiriye ndabasuhuza rwose cyane Frank Bob nakubonye Kivumu Kibuye noneho nati Gisovu Kibuye noneho haje na Kivumu Kibuye Gisovu Kibuye we amaze iminsi aduha amakuru meza cyane Gisovu Kibuye rwose aba yakoze za analize zikomeye akaduhumura none habonetse na Kivumu Kibuye nawe uzatwibwire komera Focus Hassan jya mbere Louis nukuri komera Sharon nawe jya mbere ngofero Jado komera Jado na Oscar mukomere mwese ndabasuhuza na Dada na Fred ntibumva mwese mukomere Karinu sinakwibagirwa Fille Gazon nawe ujye mbere namushimire Jean Baptiste mukomere na Pius komera na Kivumu Kibuye twamubonye ubwo rero ibyo rero binsetsa ni byinshi umuvandimwe wanyandikiye ngo nubwo hakonje mu Burayi ngo ndi kunywera mu gikombe kingana gutya ngo nkanywa icyayi ngo agira ubwoba rwose yansekeje nawe ngo singaje mbikora ngo nge nshaka agakombe gatoya ngo nabundi ngo batazavuga ngo dore ngo inda yabo ibintu byinshi byansekeje uyu munsi ugi gikombe ni kinini cyane ngo nta mpamvu nkajya mugira ngo dore inda yabo ngo nzashaka agakombe gatoya ngo azakanyoherereza ngo azampakato ndagategereje ubwo nta kibazo ibyo byishimo rwose uyu munsi sinzi ukuntu nabigenza kugira ngo mwishime nkuko numva nishimye sinzi icyanshimishije kandi nyamara amakuru ntiyahindutse cyane hari umuntu wanyandikiye message arambwira ngo yaransekeje cyakora kandi ari mu Rwanda arambwira ati rwose iyo nsomye ngo Kagame ngo namwarira ngo ndaseka ngatembagara sinzi impamvu seka nabibonye binanira kwihangana nanjye ngo bisi iryo jambo ngo namwarira rwose ngo ahita ngo atembagara Kagame rero anamwarira rwose Kagame byo nta kwirirwa tubisubiramo mukanya mbonye inkuru yo mu Umuseke ivuga ngo Perezida Paul Kagame ngo yabonanye ngo na Nteziryayo wa undi uyobora kuri Supreme tumaze amezi 7 tubazi yaba ntaboneke none ngo yabonanye na Paul Kagame ariko batwereka ifoto tutamenye igihe yafatiwe bakubita aho ngaho mu Museke ngo Kagame yabonetse ko yabonanye na Nteziryayo ahubwo byanteye impungenge ndavuga Nteziryayo ari hehe wa mugani ko tumaze amezi 7 tumuvuga
kandi mwibuke uwo perezida wa Cour Supreme niwe ufite mu nshingano ze gutangaza ko umwanya wa perezida ntawe wicayemo. None babishyize ku museke bashaka kuvuga iki buriya? Baba bari kumuteguza se ko igihe kigeze cyo kugira ijambo afata? Birashoboka. Ntawe kuri iryayo rero perezida wa Cour Supreme niba utwumva urebe inkuru iri ku museke aho bari kukubeshyira ngo babonanye na perezida, ahubwo bari kuguhamagara ngo gira icyo uvuga. Gira icyo uvuga tubwire. Tutangarize ko perezida Paul Kagame anamwarira. Ubivuge ni wowe ubishinzwe. Kuki tutagomba kubivuga? Gira bwangu bivuge. Muri iyi minsi nabonye inkuru zo zidasekeje zasohotse mu gihe inkuru ebyiri zose zivuga ibya perezida Paul Kagame bahereye ku munsi wa 23 ku itariki 23 z'ukwa 10 kuri anniversaire, bajya mu mateka ye bamuvuga ibigwi. Inkuru nk'eshatu zantangaje. Haza kuza indi nkuru ya Jeannette Kagame afata ijambo rimeze nk'irya perezida ngo abwira abantu ibyo bagomba gukora kuri COVID-19. N'izo nkuru ebyiri zasohotse mu gihe muze kuzishaka zivuga Paul Kagame, zimuvuga rwose ibigwi, ubona mu gifaransa bazita oraison funèbre. Ni amakuru bavugira umuntu witabye Imana utakiriho. Mugende mwirebere, nkaba nizera ko bari kuduteguriza kuzatumenyesha nyine uko amakuru y'igihugu ameze. Kagame anamwarira ntiyagira ababishidikanyaho, ahubwo igitinze ni uko bataduha iryo tangazo. Hari n'uwanyiyamye none padiri ntuzongera kuvuga ibya Kagame wapfuye, ni wowe utuma batabitangaza. Uko ukomeza kubivuga bakomeza guhimba inkuru kugira ngo bakuvuguruze bigatuma batabitangaza. Niba rero nzaceceka nk'ibyumweru bibiri ngo ndebe ko ibyo bintu byava mu nzira simbizi, ariko nawe yansekeje padiri ni wowe utuma rwose batabitangaza. Ntuzongera kuvuga ko Kagame anamwarira, noneho turebe ko babitangaza. Nuko ubwo rero sinjye wamwishe, sinanjye uzabitangaza, ariko ntezirya ubwo batangiye kumusohora mu bwihisho bakamuzana ngo yabonanye nawe bakerekana ifoto gusa. Ubwo wenda igihe kirageze cyuko afata ijambo, bari kumuhamagara ngo aze mu kibuga afata ijambo, noneho atubwira iby'iyo nkuru ko Kagame yitabye Imana. Kagame yitabye Imana byararangiye. Ibyo ngibyo ndongera kubibutsa ko ntabwo ari byo turota, ntabwo ari byo dutekereza mu mutwe wacu, ntabwo ari byo twihimbiye. Nta makuru atariho umukungugu. Kugeza ubu amaze amezi angahe ntawe urayavuguruza. Bahimba inkuru, bamwambika ubwanwa, babumukuraho bakabumwogosha, bagira bate. Ibyo ari byo byose Paul Kagame ntawe uhari, ntawe tubona. Ubwo nazuka bazabitubwira. Ibyo birajyana nuko hari inkuru nziza iteye ibyishimo yuko mu Rwanda muri Kiliziya Gatolika babonye umukaridinali wa mbere nyuma y'imyaka 120 hafi na 20 ivanjiri igeze mu Rwanda. Karidinali mushya twamubonye, nubwo hari abagize ibibazo bakabyibazaho cyane. Umukaridinali babonye ni Antoine Kambanda. Ubu karidinali no murimo utangwa na Papa akawuha bamwe mu bepiskopi, ariko kera n'umupadiri ashobora kubuhabwa. Ubu karidinali ni nk'umwanya wa politiki mu yandi magambo werekeye guverinoma ya Papa n'abajyanama. Bimwibuke ko Vatican ari igihugu. Vatican ni igihugu mu kindi. Papa arakenera abantu agisha inama mu byerekeye kuyobora kiliziya. Abantu rero ahitamo bamwe akabaha uwo murimo w'ubukaridinali. Muzabona seremoni yo kubibashyiramo. Ntabwo ari sakaramentu, ni umurimo babaha. Ariko hakabaho ikintu bita ngo ni consistoire, ni inama y'abakaridino na Papa. Noneho bakavuga bataba turabinjije nabo turabakiriye. Uzaba ku itariki 28 z'ukwa 11 niho Antoine Kambanda azinjira muri urwo rugaga rukomeye cyane muri Kiliziya Gatolika, kuko nabajyanama ba Papa bakaba abatora Papa mushya, bakabamo abatorwamo Papa mushya. Bizabatungura rero utane numva Kambanda nawe yatoye abaye Papa. Kuva yinjiye muri rura rugaga abifitiye uburenganzira nk'abandi bose. Afite imyaka 61 abigiyemo. Ikibazo cyavutse gusa no kuvuga ati ni muntu ki uwo mwepiskopi uvuye mu Rwanda, ni muntu ki ese kuki Burundi bo nta mwepiskopi nta mu kardinali babahaye? Icyo ni ikindi kibazo. Ubwo nyine abantu baba batangiye gutekereza mu buryo bwa politiki kandi birakwiye. Burundi twizere ko Papa n'abazabibuka, kiliziya zacu zirangana, bagombye nabo kuzahabwa umwanya nk'uwo nguwo, ariko bigenwa na Papa akabiha uwo yishakiye. Ariko nanone murumva ko kugira ngo akumenye azabiguhe bigira uko bikorwa. Ariko icyo tuvuga ku muntu witwa Kambanda, Musenyeri Kambanda Antoine, ni iki? Nabonye hari n'inkuru z'igifaransa zivuga ngo yabaye umugerirero, ngo yabanye na ba Kagame yo za Uganda, ndetse ngo bafatanya rwose mu kurwana, ngo igihe yari ari Rutongo ngo yari afite iki kintu kibitse mu imbunda z'inkotanyi. Izo nkuru ntago nzizi, ariko hari uwazivuze wenda baranazizi. Icyo namuvugaho gusa ni kimwe. Kambanda koko
afite aho yahuriye na ba Kagame, ndetse igihe ubushize igihe ahabwa kuyobora diyoseze ya Kigali, arikidiyoseze ya Kigali abaye archevêque, yavuze ijambo benshi bamwibukiraho kandi bakamutinya, bivuga ngo Kagame, yaravuze ngo Kagame ngo ni impano ngo Imana yahaye u Rwanda na Afurika. Abantu batabipfuka mutwe bati turashize, bati Kagame ni impano y'Imana. Iryo jambo ryo icyo gihe twanariganiriyeho mu biganiro, tuvuga tuti iryo jambo ryo rizamukurikirana, azagira uko arigisobanurira. Ariko uretse ibyo ngibyo ntabwo mpindura icyo nababwiye. Kambanda ni umuntu nzi twanakoranye no muri komisiyo y'ubutabera n'amahoro, ni umupadiri mu bandi bapadiri bo mu Rwanda, yaherewe ubupadiri mu Rwanda, yakoreye Kiliziya y'u Rwanda, ni umuntu tuzi. Ntabwo twakwibagiza amateka y'Abanyarwanda yatumye agomba kujya kwiga i Bugande, uretse ko byageze akaza no gukomereza mu Rwanda. Ntabwo twakwibagirwa ko amateka yo gupfusha ababyeyi n'abavandimwe muri 1994 agira uko ahindura umuntu. Ibyo ntabwo twareka kubitekereza, bikaba byamwegeranya wenda n'abavuga ko babohoye igihugu cyane. Noneho ntitwakwirengagiza no guhabwa umwanya w'ubwepiskopi, cyane cyane kuyobora diyoseze ya Kigali, kugomba kuba n'umunyapolitiki icyarimwe, kuko ariho hari abategetsi. Nagiraga ngo mari impungenge abavuga ngo Kambana ni inkotanyi, ndagira ngo rwose mba mari impungenge pe, nashaka abeyo inshuro 20, ibyo biramureba. Icy'ingenzi nuko ari umushumba wa Kiliziya Gatolika, agize amahirwe, nako ni Kiliziya Gatolika y'u Rwanda igizwe amahirwe, we ahawe n'umwanya rwose noneho umutandukanya n'abandi. Kuba umushumba arikiepiskopi wa Kigali, hari akantu byamuhaga kwiyongeraho ku bandi bepiskopi, nubwo buri mwepiskopi yigenga muri diyoseze ye. Kuba baye kardinali noneho atambutsa abandi cyane, buriya nibo baye umushumba mukuru cyane mu Rwanda, niwe papa wacu mu Rwanda buriya. Ibyo rero bikaba bimuha responsabilité zikomeye cyane, zikomeye. No kuvuga ko nta rwitwazo, niwe noneho ugomba kuvuganira abakene. Nabikora neza u Rwanda ruzabimushimira, Abanyarwanda bazabimushimira. Nabikora nabi azabizira. Abamubanjirije biciwe Gakurazo ntabwo bari abakardinali, ariko bari abepiskopi barimo na archevêque wa Kigali, ntabwo bari abanyabyaha kumurusha. Nabikora n'abazabibazwa, azanabyishyura. Ariko reka tureke kumucira urubanza agitangira, niko namusabiraga n'ubushize igihe yaragiye kuyobora Kigali. Reka tumugirire icyizere, tunamusabire cyane, iranshingana hawe irakomeye. Mumenye ko u Rwanda bura ruteye intambwe kuba ruhawe umukardinali mu rwego rwa Kiliziya Gatolika, igihe batora papa, igihe baganira ibintu bikomeye birebe Kiliziya, tujye tumenya ko ari umunyarwanda witwa Kambanda wacu wicayemo. Ibindi ni umushumba nk'abandi, ni umushumba tugomba kubaha, ni umushumba tugomba gusabira, ubundi tukazamucira urubanza ku bikorwa bye. Mujye mufitiye icyizere gikomeye nk'umushumba, mufitiye icyizere gikomeye kuko wamuteretse hariya, uko byaba byaragenze kose, inzira zaba zaranyuzemo zose, ni umushumba wa Kiliziya Gatolika. Nta buryo rero yareka gukorera Kiliziya, akunda Kiliziya nk'abandi bashumba, akunda Kiliziya. Igisigaye no kuzamupimira gusa. Abantu bafite impungenge ni kubasha kuvugira abanyantege nke, kugira ubutwari bwo kuvugira abanyantege nke. Nabwo ntituzamusaba kuba umumaritiri birenze urugero, ariko afite inshingano noneho adashobora guca ku ruhande, kuvugira abanyantege nke. Tuzamucungira rero, aho tuzamutegerereza ni ukuntu azafasha Abanyarwanda gukemura ibibazo, ni ukuntu azagifata iya mbere mu kuvuganira, mu kutaba inkotanyi cyane, ahubwo yaba n'inkotanyi akaba inkotanyi itabara abafite ibibazo, Abanyarwanda baciye bugufi. Aho rero nkabasaba ngo abahangayitse ntimuhangayike, ntabwo ari buzure Paul Kagame niyo yaba kardinali, ntabwo ari bumuzure rwose, ndabakaniye. Niyo yaba inshuti ye Karijana, ntabwo ari bumuzure, nta nubwo aricyo kimuzanye, nta nubwo aricyo gitumye bamuha kardinali. Bamuhaye kardinali nk'umushumba wa roho. Tumugirire icyizere, tumusabire ngo uwo mwanya abonye awukoreshe koko nk'uko nawe abyivugira, mu gukenura intama za diyoseze ashinzwe, kuko ntabwo ashinzwe u Rwanda rwose, ashinzwe Kigali. Ariko uriya mwanya bamuhaye utuma aba uwa mbere mu bareshya n'ubundi mu Rwanda, utume yafasha n'abandi, ntabatererane. No kuba kugeza ubu yakoranaga n'ubutegetsi ho gakeya, bwashoboraga kumwumva. Nabonye Kagame ajya mu minsi mikuru ye yose, wenda yari gutuma tuzi, uretse ko noneho aje Kagame adahari, aje Kagame yarapfuye, ntabwo ari bumuzure rwose, mwiturize. Wenda azamuvugira misa yo kumuherekeza. Ikindi tumutegerejeho ni kimwe, ubwo na Kagame azaba atakinahari, nuko agira bwangu rwose agakora, akatwihutishiriza dosiye ya Kizito Mihigo ko ashyirwa mu rwego rw'abatagatifu. Icyo nagikora tuzamushima. Iyo dosiye rwose ayifate ku mutima, ndabizi ko nawe ashobora kunyumva yenda, cyangwa se abandi bakamubwira ibyo bumvise. Nadufatira dosiye ya Kizito Mihigo, ayitangire mu ibanga, igihe bya Kagame bitarasobanuka, ayihutishe. Kagame ejo bundi numara kutubwira ko byarangiye, umwaka utaha cyangwa mu myaka ingahe tuzumve ko dosiye rwose yageze i Roma, ari witanze, ari wihagazeho, agenda aganira na papa, dore n'umujyanama we, ati Abanyarwanda bakeneye umutagatifu witwa Kizito Mihigo.
iwacu hari n'abandi batagatifu ga, hari n'abandi bari baratangiye kuvugwa mbere, nabo tuzabagarukaho mu minsi iri imbere, ariko Kizito azaba uwa mbere, nawe nta nicyo bidutwaye. Kizito Mihigo azaba uwa mbere n'umutagatifu w'Abanyarwanda bose b'urubyiruko, twaramuririye, twaramuvuze, yaratwigishije, twaramubonye no mu gihe cyacu. Ariko hari nabo mu bihe bya mbere wenda nabo bazatera intambwe. Ubwo tugize umukarita, twagize umwepiskopi wa mbere mu gice kinini cya Afurika, u Rwanda twagize umwepiskopi wa mbere, Musenyeri Bigirumwami Aloyizi. None tugize, ntabwo ari twe tugize umukaridinari wa mbere, kuko i Kampala baramumenye, muri Kenya baramumenye, muri Tanzania bagize umukaridinari, muri Kinshasa bagize abakaridinari. Buriya natwe turatangiye, ntacyo bidutwaye. U Rwanda narwo rwinjiye muri urwo ruhando, kandi buriya ntebe ntabwo ari Antoine gusa uzayicaraho. Buriya ntebe hawe umukaridinari, n'uzamusimbura azaba umukaridinari, n'uzamusimbura azaba umukaridinari. Murumva ko Kiliziya yo ntabwo ihagarara ku muntu, Kiliziya ireba inyungu umuryango w'Imana ushobora kubikuramo. Muri make kuri byerekeye Antoine, mumugirire icyizere rwose, ntibibahangayikishe cyane. Uriya muntu ni inkotanyi nk'uko bamwe batangiye kumuvuga, ntibibahangayikishe. Niba Roma imwemera ikamugira umukaridinari, reka tuyigirire icyizere, reka tugire papa icyizere, tumusengere, tumusabire, tumushime, tumushyigikire aho akeneye ko tumushyigikira. Natwe tuzamutegerereza mu kureba uko uwo mwanya ukoresha atabara abakene, atabara abafite ibibazo. Nabikoresha neza byiza, nabikoresha nabi ibyo biramureba, urubanza rwese ntabwo nzare kumuburanira. Nabikoresha nabi azabizira, simbibibwiriye se, azabizira muri cyo muzareba. Reka rero uriya mushumba rwose tugize amahirwe, mubifate nk'amahirwe Imana itwihereye, mubifate rwose nk'amahirwe, mu musengere, ufite agasengesho amusengere. Ndetse ndabahamagara ko ejo bundi tuzatangira noveni, kubera ya minsi 30 tumaze yo gusabira u Rwanda. Abantu bakomeje kuvuga bati tuzarekeraho guhera ku itariki ya mbere z'ukwa 11, umunsi ukomeye cyane mu mateka y'u Rwanda, kuba n'umunsi w'abatagatifu bose. Tuzatangira iminsi 9 yo gusengera u Rwanda n'ubundi n'akarere, tuyita noveni y'abatagatifu bose. Abatagatifu bose ni bande? Tuzabireba icyo gihe. Se natwe twaba abatagatifu, se natwe turabatagatifu, tuzabireba muri icyo gihe turi kubisengera, ngo mu Rwanda noneho havuka abatagatifu batari Kizito Mihigo wenyine. Wundi wavugaga ngo kwakiriza imfubyi n'abapfakazi, akira abahemu n'abahemukiwe, ubahinduremo abatagatifu. Tuzabireba muri ya minsi 9. Muri ya minsi 9 muzasubire na kardinali wacu, kardinali mushya, kugira ngo agire ubutwari bwo gufungura amaso, acane ku maso, amenye igihugu ko kibayeho, amenye uko abakene babayeho, amenye ko ubutegetsi wenda yari afite agatima ko gushyigikira gatoya bwarenganyije abantu, abibone n'amaso ye, kandi agira icyo abikoraho mu rugero byamuturukaho. Nanone kardinali ntabwo aje gukemura, ntabwo ari perezida wa repubulika, ntabwo aje gukemura ibibazo byose by'abanyarwanda, nta nubwo abishinzwe, nta nubwo abishoboye, ariko yashyiraho ake. Umukardinali ntabwo ari umuntu woroshye. Ubwo rero ni amahirwe tugize kumwe mu bana bacu ageze kuri urwo rwego. Tumusabire Nyagasana amufashe, amuhe ubwo butwari, bizagira u Rwanda n'akarere, yunganira abandi bo mu karere, yunganira ab'i Kinshasa, asabire ni Burundi bazaduhe naho umukaridinari, Bujumbura bazaduhe umukaridinari, bafatanye bateze intama z'Imana imbere, ariko na biriya bihugu byacu birushaho kugira amahoro n'ituze. Ubwo rero icyo cyizere reka tukimushyiremo, tuzaba tureba kandi twizere ko Nyagasana azabimufashamo.